Muraho neza, urakoze kureba ino video. Uyu munsi ngiye kubasobanurira inzozi abantu benshi bakunda kurota. Abenshi nabonye banyandikiye muri comment ngo mbabwire kurota wapfuye ngo bivuze iki. Izi nzozi rero ngiye kuzibasobanurira guhera ubu ngubu. Icyo nagusaba, niba utarakora subscribe ku iyi channel ya Samudura Films, nagusaba kuyikora neza, uze kuza no kurayika ino video yanjye, uze kuza kumbwira no muri comment inzozi ushaka ko ngusobanurira. Ubundi kurota wapfuye, mu buzima busanzwe tugereranyije, gupfa ni igihe uba uvuye mu buzima wari urimo ugatangira ubundi bushyashya. Noneho ubwo kurota bwo wapfuye ni igihe uba ugiye kubona impinduka mu buzima bwawe, hari ibintu bishyashya ugiye kwakira, ugahomba bimwe. Ariko hari ikinini ubwo kimwe uba waramenye uba ugiye guhomba, ugiye kwakira ibindi bishyashya, cyangwa se ari ibindi bintu biguhangayikishije, wenda nko gutinya gupfa cyangwa wumva ko hari umuntu ugiye gupfa, bigatuma ubirota. Ariko nujya urota wapfuye, ntabwo ntukajye ugira ubwoba wenda ngo uri bwaze gupfa, oya. Kurota nyine ubwo wapfuye ni igihe hari ikintu kigiye kuza mu buzima bwawe utari umenyereye, ariko icyo kintu kikaza ari uko ugiye guhomba ikindi wari umenyereye. Rero ntukagire ubwoba wenda ngo uba warose wapfuye, wenda ngo ushobora gupfa, cyangwa ngo umuntu wo mu muryango ngo ushobora gupfa, oya, ntabwo ari uko bimeze. Noneho ndabasaba gukora subscribe, nimurangiza munyandikire muri comment mubwire icyo mushaka.